Byiza kuri mwese mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV cy'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange. Ni kamwe mu turere dukunda kugaragaramo izuba ry'igihe kirekire ku buryo ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bikunda kugorana. Tugiye kurebera hamwe uburyo ki uyu muhinzi mworozi yabashije kuhakorera ibikorwa by'umwihariko by'ubworozi bikabasha kumukundira, akabasha korora inka kandi nyinshi ku butaka buto. Agakoresha gahunda yo guhunika ubwatsi ku buryo ahunika ubwatsi bukarenza umwaka buhunitse kandi inka zikabasha kurya zikaba zamara undi mwaka urenga wose adasubiye mu murima, ahubwo aziha ubwatsi yabashije guhunika. Ni ikiganiro ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV, nge ni Fulgence ya Kizuwera. Igihe cy'izuba ni igihe kitishimirwa n'aborozi muri rusange kuko bibangamira ubworozi, ugasanga amatungo ntafite ibyo kurya cyangwa amazi yo kunywa. Ariko iyo bigeze mu duce tugaragaramo izuba kurusha utundi, ibyo usanga birinze ntibyahita byorohera buri wese kumva ko hari ukorera ubworozi mu Bugesera, kamwe mu turere turangwamo izuba ryinshi kandi uyu akaba atanafite ikibazo cy'ubwatsi cyangwa amazi. Mu murenge wa Mayange, Nzatunga Emmanuel arasobanura ubworozi ahakorera. Ni inka ubona ko ziyaga, mbese ntiwapfa kwemera ko ari mu gihe cy'izuba. Ku kiraro cy'inyana duhereyeho arasobanura uko zibayeho. Hano ariko umuntu agiye kwinjira abanza hano aba hari umuti kugira ngo utavane indwara hanze ukayinjizamo. Ukabona rero ukinjira. Tinyana hafi 20. Ni nyana ntoya nyine ni za nyina ndaza kuzibereka zirimo hariya mu biraro bibiri. Nibyo mureba hanga nyinzara ni nyana ntoya. Nuhe mwihariko hari kuri izi nyana, turabona ni nziza zinzi mpamvu. Umwihariko w'izi nyana nuko twebwe ko tubigenza turazitarurira zikaba hejuru kuryo ziganga muganga agana hasi, namase iyo ziyataye bashumba bakayakuramo, ugasanga zifite isuku ntizibashe kurwaragurika nyine igakora neza. Uburyo bwo kurya zibona ubwatsi bihagije? Zirabona cyane, urabibona ubwatsi zifite, ubu nubwo bazahe mu kanya ariko zifite n'ubwumye murabubona, nabwo turabusya zikaburya, ndaza kwereka uko babusya zikaburya zikamererwa neza, zikafata n'amata ya za nyina, ariko turazigaburira amata ntabwo zonka za nyina direct. Izi zifite igihe kingana iki ubu? Izi zifite amezi atatu, hari z'ane, hari n'izabiri. Uko zibona zisa n'izingana, kuko kenshi za nyina zimira rimwe, kenshi zikabyarira rimwe, ugasanga zisa naho zingana rero. Ubu izi zavutse ku bimasa cyangwa ni ku ntanga iziba zitera? Ni ku bimasa, mfite imfizi. Mfite imfizi nuko yari imaze gukura, namaze kuyigurisha ko nge mfite imfizi, ariko ubu ngubu dukoresha intanga kuko imfizi idahari nona, ariko iminsi ishize zino zavutse ku mfizi nayo mfite. Haba hari itandukaniro riri hagati yo gukoresha intanga no gukoresha imfizi zisanzwe? Biratandukanye. Intanga ziba ari navuga modern, ibintu bishyashya, ariko inyana ivutse mu ntanga ntabwo bikomeye nk'iyavutse ku mfizi. Ku mfizi iba ari ibigaragara, ibira ari aho ngaho, inka ziba ari izaho ngaho zimenyeranye, noneho inyana yajya kuvuka ikavuka ifite imbaraga, ariko iyo ari intanga usanga imbaraga zayo zitameze nk'izi mfizi. Mutoranya gute imfizi? Ureba inka amata yayo uko ikamwa, ukavuga uti iyi ngiyi ikamwa amata menshi, ukamenya na se yayibyaye nayo ikomoka ku mata menshi, ubwo rero ukayitoranya gutyo ikabasha kuba imfizi y'inka zawe. Kuko ushobora ntabwo wayireba ngo uyirebe mu muhanda gusa upfe gufata, ushobora gufata imfizi itazagira amata, itazabyara inka zifite amata, kandi muri iki gihe dukeneye amata. Nyina yayibyaye ukabanza ukayireba ukayitegereza ukabona gutoranya imfizi. Uburebure bwayo, ubugari bwayo, igomba kubyara inka nini kandi zikamwa, ku mafaranga ukayabona no ku mata ukayabona. Ikintu cy'amasano se bajya bavuga mu cyitaho? Tucyitaho. Ufata imfizi idafitanye isano n'inka zawe, akaba ariyo ubasha gutoranya.
akenshi uva mu bushyo bwawe kanye mu wundi bushyo kugiye gutoranyiza ariko nanone ishobora ko yaravutse muri izo nka uko ayifata ukayishyira ku ruhande ntubashe kwibanguraho izarizo zose zifite icyo zifana izifite icyo zifana ukaba ziteri ntanga cyangwa se ukazana indi mfizi ukazibanguriraho uziko ari imfizi nziza izakugirira akamaro urayifata ukayishyira ahantu ukajya ubibanguriraho iyo zidahuje isano Nyuma y'inyana zikamirwa dore ko mu bworozi bugezweho nta kureka inyana ngo yunke kuko bishobora gutuma utagenzura neza umukamo cyangwa bigatuma inyana ibabaza nyina iyitera umutwe ngwironka nzatunga Emmanuel aratujyana ku kindi kiraro izizo ntiwapfa kumenya ko zimaze amezi abiri cyangwa atatu zicutse kuko zigaragara nk'izikuze avuga ko kutonyesha inyana binatuma nyina ibasha kwima vuba ukabona umusaruro wihuse izingizi gutya turi kubura gutya ziherukana na nyina rya rubu inkwengu nkimaze meza 3 itonka iyi yakuzi ni na meza 2 niriya inayo na 2 nazira zose zindi na 2 hako ari harutundi dutoya twabashyize tutwonka dutoya batubanya mu zindi ukore dutoya kuruta zira zindi dukurikije uko mugena mubitubwira ntabwo inka mu zonka murazikamira mukazihereza nta kintu ntangaruka bishobora kuzigiraho oya ahubwo ni byiza cyane kuko ntabwo iyo nka nyina ikayisimba gutya nyina imererwa nabi ikagira ikintu mbese kitamereye neza ariko iyo wayivanyeho nyine ikamwa neza nta kibazo kandi kandi mu byuho ikagira umubiri mwiza ariko iyo nka isimbi kubita nk'imererwa nabi niyo mpamvu tuzivanaho kandi n'inyana nayo ikamererwa neza kuko inywa amata atanayivunye atayigoye kuko iragotomera nta kibazo ifite mbere barabikoraga bakari kuri inka ikajyaho ndetse baba bashaka gukama ugasanga ngo inyana ngo iramanura amata bira bintu byari bibi cyane byatumaga inka zitamererwa neza nta iyo bikoze gutyo ubona amata make kandi n'inyana nayo n'inka nayo ntigire ntimererwe neza ntikomere wasangaga inka yonkwe ikaba mara n'amezi atanu itarima ariko ubu ngubu iyo uyivanyeho ukwezi kumwe itarima kuko iba ifite umubiri mwiza nta muze ifite ariko iyo isimba buri gihe itera ikibazo wenda bakandi kabazo inka zavutse uba wizeye ko ziri bubahe uko zivutse kose ni nk'abantu n'umuntu ashobora kuvuka agapfa ariko tugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo ikure ni nk'uko dufata uruhinja ruvuka rugakura urundi rugapfa ntabwo n'ibinyabuzima ariko akenshi zirakura nyuma y'izi haza izitwa imogazi izo ziba zimaze kuba nkuru ndetse zimwe zinafite amezi uyu mworozi avuga ko nyuma y'imyaka ibiri aribwo babangurira inka ibi ngo bituma ibyara neza kandi ikazagira amata ahagije izi ni nka bita imogazi ziba zidakamwa unuvuga ko ziri kumwe n'amashashi amashashi abaye makuru atari nyana ntoya uko zireba zose nta ikamwa irimo ariko harimo ziri guhaka zenda kubyara iyo ngiye iri guhaka irebye ubona iri hafi kubyara n'iyo ngiye ibirebye ziba ziri hafi kubyara nk'iyi n'ishashi ubona ni ifite umwaka n'igice ntabwo irabyaraho ubundi zima ifite imyaka ibiri nibwo yima kugira ngo nibwo uyihe imfizi kugira ngo uzabyare ifite amata ikomeye si kera ni mo mwayitindije oya niyo maturite yayo ni ukuvuga ko uyibanguriye munsi y'imyaka ibiri ubwo ntabwo uba uyibanguriye mu gihe cyiza ishobora kuzabyara ariko ntigire amata ikagira amata make ariko iyo uyibanguriye ifite imyaka ibiri niyo ntuza yayo yo gukura ukuntu twita ku nka nkuru inka zonsa ntabwo ariko twita ku urabona nka nta mazi arimo zo zirasohoka zikajya hanze kuko zo nta kibazo zifite ariko iyo inka ikamwa uyifata neza kugira ngo iguhe amata rero urazitandukanya kugira ngo n'uburyo bwo kuzifata neza nabwo butandukanye nazo tuzifata neza kuko zitegura amata y'ejo ariko nanone ntabwo tuzifata neza nk'izonsa kuko urabizi n'umubyeyi wonsa n'umubyeyi utonsa ntabwo baba bameze kimwe rero iyo yonsa tuyifata neza kugira ngo tubashe kubona amata turazegeranya kugira ngo nitujya kuzigaburira tuzigaburire ibyo kurya bifite intungamubiri nyinshi kuruta izindi nazo tuzifata neza kugira ngo tube dutegura amata yazo noneho ibice biryayo urabona ko
dufitemo akantu nimara kujyana. Umushora kuyigaburira by'umwihariko kurenza ingi y'iyo mukayigaburira bitandukanye nuko muri ubugaburira yandi muntu cyane rwose cyane iyo sigaje nk'ukwezi kumwe ngo ibyare tuyigaburira kimwe ni kamwe tuyigabaneza mu gato 2300 nabariko ariko bisa nibinganye kugira ngo nayo itegure amata yejo. Igihe cyacyo kubyara subwo iyo kigeze bigenda bite muraguma mugakurikirana ijoro n'umunsi mukarangwa iri bubyare cyangwa mukoraho mukakirana tuba tuzi igihe izabyarira iyo isigaje nk'imisi nk'ibiri tatu tuyivanamo tukayishyira ahandi harahabugenewe ikagendeka na maternite yazo ikagendeka kahabyarira. Mu kiraro cy'inka zikamwa uyu mworozi avuga ko zitabwaho by'umwihariko kugira ngo zibashe gutanga umukamo ukenewe. Zifite ubwatsi buhagije ngo zirarya zikumva uko zibaye kuko nta kibazo cy'ubwatsi zifite kandi amazi akozwe mu buryo bwihariye kuko buri nka ifite robine. Ibi rero n'ibindi byo kuzitaho ngo bituma zitanga koko umukamo yifuza kuko inka imwe ikamwa litiro 50 ku munsi na mata atapfa kubonwa n'aborozi benshi. Ana inka nkuru ziri tugereza kuzifata neza kurusha izindi kuko ziba zikamwa naho irira angaha naho naha amazi wako irira aho ngaho ikagaruka hano ifata amazi ku kanya bitayigo itabanje yasohoka hanze ni nabwo ibasha gukora amata iyo mpamvu tuba twahitayeho gutyo kugira ngo tubone amata bihagije. Iribwiriza se ikaza kwivana ku biryo ikaza kwishyira ku mazi cyane inyotije ibiza ha amazi iraze kayo nta kibazo rwose bimizera bimenyereye ubu irya kugeza ryari kunzi kundi bo mutayigerera ifite ibiryo nta kuyigerera ubwatsi turabufite dushyiramo yakumva ihaze ikarikira gashyamba ntabwo tuyigerera na gatoya. Ubu iyi tureba nayo ubu irakamwa irakamwa zose ko zirahaze irakamwa nkingi buri kamwa muri litiro 50 ku munsi litiro 50 50 rwose irazi kamwa kutapfa kubibona ntabwo abibona ariko bayikamye hari niho wabibona ntisohoka hanze iberamo hano ibonera ibyo kurya hano ikamwera amazi ahangaha igashyama ahangaha ntivunika nta mpamvu yari neza rero itagomba kubona amata menshi. Ishobora gukamwa igihe kingana iki nk'iyi wenda tureba duhere mu natangiye gukama ibyaha yatangiye gukama yaruga kwa mashi igihe kingana iki amezi atandatu mu mezi arindwi umuntu akayereka kuko iyo ibyaye irangije ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri irongera ikima nyuma y'amezi atandatu gutureka kwikama kugira ngo itegure itegure amata y'ubundi bwabaze yari butuma hano hejuru no tuki utu n'umunyu zirigata iyo uyu haba arimo calcium ituma nk'ikomera rero rigatamara kuri gata ikanywa amazi menshi ikanarya igakomera ikamererwa neza bityo ikanabona n'amatera ikanakama ziribwiriza nabo zikawiha cyane ntureba aho rigata aho kwagira rigata kuri imaze kumara uza ari munini cyane upimira ibiro 5 ariko dore hano nta nikiro kirimo muwa mwa usize wose cyangwa usanzwe ari umunyu buriye ni umunyu tugura mu mafarmasi y'amatungo. Urebye hejuru muri ibi biraro urahabona ubwatsi ushobora kwibaza niba ibi biraro bisakaje ibyatsi. Uyu mworozi avuga ko ubu ari uburyo bwiza bwo guhunika ubwatsi ngo inka zizaburiye mu gihe kizaza zimererwe neza nk'uko izi zose amaze kwerekana zimeze. Avuga ko ubu bwatsi buhamaze imyaka isaga itatu kandi ngo bumeze neza ndetse inka ziranabukunda. Iki ngo ni igisubizo cy'ibura ry'ubwatsi ku matungo mu bihe by'izuba. Iki ni ikiraro turimo ariko turabona ibyatsi hejuru gisakaje ibyatsi oya ubu ni ubwatsi bwazo zirya tubushyira hejuru ni ikiraro nubatse nagira mu kiraro hejuru ndasakara uyu mutazanyagirwa ariko bigaragara ko ni ikiraro cyazo kandi nanone bikaba depo yazo niho depo yazo ubwatsi buri hejuru yazo zikaba ahangaha kandi hejuru yazo bukaba nk'ubu buramaze umwaka ntabwo tubukoresha cyane ko dufite ubwatsi titurirwa tunabukura kuko burazifasha izuba ntirizikubite basanga bimeze neza cyane. Ubu ni ubwatsi hano hejuru zizarya? Ubu ni ubwatsi dore bumaze igihe bumaze umwaka kandi ushobora kumara n'imyaka itatu ine ntacyo bubaye. Iraburya se ubu nta kibazo bushobora kuyigiraho? Nta na gito zirabukunda cyane kuruta ubwumye ubu ngubu impamvu mva ziri kwabira nuko zitabonye ubwumye iyo ziba zari ubwumye zisa nk'aho ziri kubusaba mbese ntabwo zagira buriya impamvu imashini yari yapfuye niyo mpamvu bazihaye ubuse bivuze ngo ibi bishobora gufasha rero ikibazo cy'ibura ry'ubwatsi bwaboneka ukabubikwa ukabuhumeka cyane. Akenshi abenshi bavuga ko mu Bugesera badashobora kuhororera ariko ngira urabona inka mpafite kandi niho haba izuba hambere ku isi navuga ko ari ku isi kuko niho haba ubu nibwo tumaze iminsi tubona akavura ariko mbere
hari izuba rikomeye cyane abantu barambwiye bati se mu bugesero zahorora ruti ndabwira ngiye nzahorora muzabibona none urabona nahandi hose hose nta ndusha korora neza urabibona ahantu ubona nororiye ahantu hato mu nzu kandi nka nyinshi kandi zikamererwa neza nta mpamvu y'izuba izuba si ikibazo ko dufite ubwatsi ubushoboye nta kibazo dufite ubwatsi buri hano hejuru nta kintu ushobora kuba kuburyo ushobora kuvuga ngo tibwabora cyangwa bikaba hari ukundi kintu byagenda oya hejuru harasakaye hari amabati ubu kabagumaho ngaho gusa ubwatsi bwumye nta kibazo buri none bwa ubwatsi nabwiraga bwumye turabukata bwamara kuma tukabubika ubigeze ushatse kubugabura twabugabura haba mu mpeshyi haba kumvura cyo ntacyo tubwiye ubwo ni twabonaga hejuru n'ubu ngubu ariko ubwo buri muri stoke y'igari kandi ubwo hejuru ubwo gusa naho twabwibagiwe ko dufite ubundi bwatsi bwinshi ubu bushize nibwo bwa twafata burabwo hejuru ariko ntibuzashira kuko ubu tubukata ubundi nabwo buzamuka ubu ngubu aho twakase ubu ngubu ubundi bureze nta mpamvu rero yo gufata itabura bumaze igihe kandi buzitwikiriye ubundi aza gukwereka aho twakase ubu ejo bundi hashize ibyumweru bitatu tubukase ariko urasanga n'ubundi ugeze aha ngaha ntabwo tuzongera tubukate dusanga ubu bugihari urasanga rero ubwatsi tubufite buri gihe umuntu yakubwira ati Oya turabukata hariya neza ziraburya neza cyane nta kibazo gihari yaza kukwereka ukuntu wabukata uba bwita Cloris Gayana ni ubwatsi bwiza cyane imbuto nayivanye i Burayi iyi gahunda mufite yo kubika ubwatsi turareba ubungubu urubingo narwo turarubika dukora ibyo bita ansilaje turubika mu butaka ariko urubingo nta ntungamubiri bugira nk'urunguru ubu nibwo bugira intungamubiri urubingo twaruvuyeho twabanje kurubika dusanga rudakamisha ariko ubu nibwo bwatsi bukamisha bwo nibwo bufite intungamubiri kurusha urubingo ntabwo ibikorwa by'urubingo ariko narwo ushobora kurukata ukarubika mu butaka ibyo bita ansilaje nabyo birashoboka twahubika n'ubundi imyaka ibiri imyaka itatu inka zawe ntizicwe n'inzara iyo nakubwiraga ubu reka twereke ukuntu babukoresha iriya ni imashini y'amazutu iriya ni amashanyarazi iriya ni iy'amoto iyo mazutu ishize dukoresha amashanyarazi amashanyarazi ahari tugakoresha amazutu byose byaba bidahari tugakoresha amoto ni kuriya rero babushya barabushya bugahinduka ifu urwego turakwegera ukareba Iyo ubu bwatsi bumaze gutunganywa buba bumeze nk'ifu uyu muhinzi abugereranya n'ububisi avuga ko ububisi inka zirya bwinshi kandi ntizinywe amazi mu gihe kunywa amazi ari byo bituma zitanga umukamo utubutse ngo iyo ziriye ubwumye zigira icyaka zikanywa ayo mazi bigatuma zitanga umukamo ibi byiza byiyongera ku bindi byo gutuma ububika igihe kirekire ukaziteganyiriza mu minsi iri imbere mu bihe by'izuba turareba hano mu mufuka turarebamo ni hafi ifu ubu nibwo bwatsi mu mwase nibwo bwa bundi bwumye nakwerekaga nibwo dusya tukamara kubusya bugahinduka butya urabona ko ari buto cyane inka ku burya rero iravumata ubu ngubu niyo ubuseye busigara harimo utuntu tunini tunini kandi iyo buriye haba harimo amazi ntabwo irya na byinshi irarya igahita ihaga ariko ubu ngubu ihora ikoramo uko ikozemo inywa amazi ugasanga rero ubu bwatsi ari bwo bw'ingenzi kandi ikindi cyavuye nakubwiye ni uko bubunikwa ukabika ahantu ukamara umwaka wabonye hejuru ahubwo ari buri hejuru yazo bumaze umwaka ntitubukoraho kandi iyo ubukase burazamuka hanyuma y'ibyumweru bitatu ukongera ugakata kandi bwa bundi bwumye bukira aho ngaho ugahora gutyo ugasanga nta kibazo ufite ariko ubu ngubu utegereza amezi angahe butari bwongera kumera bigasaba ko inka ahantu hagari cyane bigasaba no ko inka zisohoka zikajya hanze kandi uko zisohoka niko zirwara
wamenye ko ngiye ahangaha ziri niho ziba nta handi zisokera zisoka gusa zigiye kunywa amazi ndaza kurukureka ukuntu zinywa amazi hanze nabwo tuzishyira hanze kugira ngo zishime zinywe n'amazi hanze ariko ubundi ziba zifite amazi ku ruhande zirya zinywa zirya zinywa ubwo zigasohoka hanze hari mu kantu kangana n'urwara zigasubira mu biraro ubu buri hano ubu ngubu bushobora inka ishobora kurya mu gihe kingana iki ubungubu ubu bwayihaza ahubwo iburiye yaburya ubu yaburya nka mu gitondo ikongera ukarya ubundi nk'ubu nimugoroba zirya gatatu mu gitondo saa sita nimugoroba ariko twe ntituzigerera kuko dufite turabufite ubu zigerera iyo utabufite ariko twebwe ni bwinshi cyane turanabugurisha n'ubukeneye yaza akagura n'ubu n'abanyarwanda baza bakagura hirya no hino baraza bakagura hano ndakwereka amasitoke ni manini cyane inka zacu ntabwo zabumara kandi no mu murima n'ubundi baracyariho bwinshi mutanga ubuse yesu gutyanga mutanga ubu bumeze gutyo dutanga turabufunga tugashyira muri mu modoka tukabara imodoka tukabugurisha mu murima uteyemo ubwatsi nzatunga Emmanuel arerekana ubwoko butandukanye bw'ibyo bumisha ni imbere y'ihunikiro rinini avuga ko azashyiramo ibintu bitandukanye ariko bimeze bitya ahamya ko nta kibazo cyo kubura ubwatsi inka ze zishobora guhura nacyo ubu bwatsi nibwo mwumisha ubu nibwo tumisha unabona ubundi nabwo ukamisha ariko ubwo turabuze hari bubisi ni bukeya gusa ni nko kongera gusa umukamo ariko nabwo dushatse turabwumisha tukabubika ubu tukabusya bukabifu tukabushyiramo nabwo tukabubika ariko akenshi bo ubwo tubuze hari ubusi ko ni bukeya ziba zirya ntabwo zirya bwinshi ni igishyi kiriya rero tureba hakurya niho mu Burundi hariya niho tuburunda ni sitoke yabwo urabona ni etaje buriya narubatse nteganya aho ubwatsi nkateganya n'aho inkoko zizaba mfite n'inkoko arandaza kuzikwereka zitwa kororera nizo nateguye ubu ndateganya kuzashyiramo inkoko nk'ibihumbi 20 kandi n'ubwatsi bugakwiramo inka ingana kuri abo nyezi zigomba kurya ubwo byafata izuba ryafata umwaka rigafata n'undi mwaka ntacyo byitwa ibyo dutwara keretse amazi nayo abuze zikabura amazi ariko zifite amazi nta kibazo rwose twebwe imyaka ibiri hano tuzi yuko dufite ubwatsi bw'imyaka ibiri umuryango we wibera i Burayi ariko we ngo yahisemo kuza akibera mu Rwanda agakora ibi bikorwa ndetse ababishaka bakamwigiraho bakabasha gutera imbere gusa ngo anakunda ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi kuko ari byo shingiro ry'ubuzima bwa muntu umuryango wanjye w'i Burayi ariko ngiye ku Burayi sinabikunze cyane nifuje kuza ku gukorera mu Rwanda nkireka n'abanyarwanda ubuhanga abanyarwanda badafite nk'ibi ngibi urabibona abanyarwanda bafite ni bake cyane ni nayo mpamvu mba nifuza kugira ngo mbigaragaze byibuze umwe ku ijana mu banyarwanda bazaze banansure mbere kuko bigenda kugira ngo babashe kugira ubworozi bufatika kandi bwiza ndabikunda cyane kandi urebye nibyo navuga ko aribyo ntangiriro w'ubuzima kuko utariye ntushobora kubaho kandi iyo ukoze ibi ngibi warya wabaho wakwibeshaho n'umuryango wawe ukabaho nanone iyo abantu bakubona ubikora nabo barabikunda kandi niyo ntangiriro y'ubuzima ubuzima bwose ni ukurya no kunywa nibyo niyo navuga ko ariyo background y'ubuzima niyo mpamvu nabikunze nkabitamo rero uretse ubworozi bw'inka nzatunga Emmanuel ngo afite n'ubw'inkoko zo mu bwoko bwa kuruwira nazo ateganya kwagura ahafite kandi ibikorwa by'ubuhinzi bw'imyembe ndetse n'urutoki kimwe n'ibindi ibishoboka byose ngo ateganya kubyagurira kuri ubu butaka ntatewe ubwoba no kubikorera mu Bugesera kuko avuga ko buri kintu gishyirwa ahantu wabanje kwitegereza uburyo kizahaba noroye inka wayibonye noroye inkoko bita kororera nahinze imyembe nahinze n'insina ndateganya ngo gushyiramo n'ibinyomoro n'amatunda ibintu byose ibishoboka mbese ko bishobora guhingwa ahangaha bikahera nzabikora kuko mfite ifumbire nta kibazo ibintu binteye abantu babyumva gutyo hari ahantu haba hari izuba hakaba n'ibikorwa bihagenewe bijyanye n'izuba hakaba hari ahantu h'imvura hakaba ibintu bihagenewe by'imvura ahari mu Bugesera ubuhinzi n'ubworozi nta kibazo gihari kuko nk'ubu bwatsi ubwatsi ureba bujyanye n'izuba igihe cy'izuba bumeze neza igihe cy'imvura buba bumeze neza
nta mpamvu rero yo kutororera nga mu Bugesera kandi iyo woroye ukaba ufite ifumbire aho wahinga nubwo wahinga hejuru mu kirere ibyo uhinze byose byakwera nta mpamvu yo kuvuga nko mu Bugesera ntiyakwera ntibishoboka ubwo mu Bugesera n'ahantu heza cyane njyana nsanze heza kurusha n'ahandi hantu kuko ahandi ushobora gukenera izuba nturibone ariko hano ushobora imvura ushobora kuyibona n'izuba ryinshi ukaribona ariko hari ahandi hantu ushobora gushaka izuba ukaribura kwahinga bikananirana ntugire icyo weza ariko hano wakurikiranye neza wahahinga kandi ukahatura kandi ukaboneza ibi nkora n'ibintu bita zero grazing nuvuga ko zirishiriza muri zero ntabwo zijya hanze ntizisohoka nuvuga ko ndagenda nkazihingira ubu bwatsi nkabukata nkabutwara ifumbire ivuyemo amaganga avuyemo nkafumbiriza ubwatsi bwa bwatsi bugakura vuba bigahora ari gutya ari gutya ari gutya ari aho hafi utavunitse ngo ugiye kure ugahunika umushumba n'umwe ukata ubwatsi n'umwe kandi ibintu byose bigashoboka fa kufite kandi uko kaba kangana kose wakororeramo ibyo iyo inkuzi zirakure zikagenda ziragenda zikarisha hahandi aho zirishije uwo munsi ejo zikasubira ubwatsi ntibushobora kumera nuvuga ko iragenda ikahakanagira ikarisha ejo mu gitondo igarutse ntabwo yasanga ubwatsi ariko iyo ubukase nta kibuza kuzamuka ukabushyiramo ifumbire uhita buzamuka directly noneho ahantu iri ikarya bwa bwatsi itasubiyemo ngo ubukandagire iyo itabukandagiye rero burazamuka burazamuka ukabukata ukabusubiza hano ikindi cyongereho iyi ngiyi igendagenda nibwo irwara uburondwe buturutse hirya no hino ikagenda ikarwara ariko cyane cyane kwica ubwatsi nicyo cy'ingenzi kuko aho ikandagiye ubwatsi ntibumera ejo ikahasubira buzava he ariko igihe ubukase ukabuyishyira mu gitondo iminsi ibiri itatu iri kurya bwa bundi uba bwazamutse niyo mpamvu gusohora inka atari byiza Nyiramubyeyi Josiane umugore wa Nzatunga Emmanuel ubusanzwe yibera iburayi n'abana avuga ko yumvikanye n'umugabo we ngo aze gukorera ibi bikorwa mu Rwanda ngo umuryango wabo usanzwe ukunda ubworozi n'ubuhinzi kuko imirire yose ariho ikomoka avuga ko abantu bagakwiriye kubiha agaciro nibyo twapanze nk'umuryango turebe byaduteza imbere kugira ngo turebe uko twabasha kubaho ahari imbere kandi dukunda ubworozi tugakunda n'ubuhinzi akaba ariyo mpamvu nge nawe twabyumvikanyeho ko byashobora kugenda gutya icyo turya cyose kiba cyahinzwe icyo ikiva mu amata amaformaje abantu barya mbese biva nabyo mu bworozi numva ari ikintu abantu baha agaciro cyane kandi bakacyitaho kuko nibyo nge nicyo cy'ingenzi mu buzima bw'abantu kuko abahinzi batabayeho abantu ntibabaho ubworozi butabayeho abantu barwara bwaki amata atabonetse kuko amata niyo arengeye byose nge numva ko ahubwo ari ikintu bashigikira kuko nicyo mbona ari tangiriro ry'ibanze mu bintu byose ahubwo nubikora bakamuha support yo kugira ngo abone ibyangombwa byose abashe kubikora nk'uko bikwiriye kuko usanga kenshi urabona nk'aya yakoze ibikorwa byinshi ariko wenda hari ibyo abura bisaba yandi maboko numva rero bamuba hafi bakamufasha reka tubashimire mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twari mu karere ka Bugesera aho twarebeye hamwe uburyo ki umuhinzi mworozi yabashije gushyira ku murongo ibikorwa bye akabasha kororera muri aka karere ubusanzwe kazwiho amateka yuko haba izuba ryinshi akabasha kubika ubwatsi bubasha gutunga amatungo kugeza ubwo inka zisaga ijana zishobora kubona ubwatsi mu gihe cy'umwaka wose ndetse urenga nta kibazo zigize reka rero mbashimiye ko mwabanye natwe muri iki kiganiro mbararikire icyo butaha ariko by'umwihariko aborozi mbararikira ubu buryo bwiza bwo guhunika ibyatsi kuko ari bwo buryo bushobora gukemura ikibazo cy'amapfa gitera inzara bigatuma inka zitabona icyo zirya mu gihe cy'izuba reka rero mbashimire mbararikire ikiganiro cy'ubutaha njye narifuje asakizwera imana ibarinde